Iri hano Kabeza, ifite ibyumba bine na ofisi ya gatanu, rooftop hejuru. Ariko ikintu gikomeye ifite, yubatse mu kibanza cy'ubuso burenga 500. Iri hano Kabeza munsi y'isoko. Urumva nyine ubwo Kabeza ni hafi y'i Remera, ni hafi ya Kicukiro, ni hafi yo mu mujyi. Ni inzu iri kugurishwa nini. Ninkubwira ngo ni inzu nini, ni inzu ukwiriye kuza ukareba nimba ukeneye kugura inzu. Ni inzu wakodesha ikinjiza amafaranga meza. Hano kuri Ruhima Real Estate tubazanira imari nk'izi ngizi buri munsi. Urabibona ko ari inzu nziza cyane, yaba ari mu ma design ariho, yaba ari uko isa. Ino nzu ni nziza, ni nini, irisanzuye, ni inzu nyine ibereye famille yawe. Hejuru hariho rooftop, ifite igikoni kinini, salon ni nini, parking n'imodoka zigera muri 6. Nawe uri kubyumva nyine, ni inzu nini. Ikindi ni umuhanda wa kaburimbo ahantu hose. Iyi ngiyi ni imari idakwiriye kugucika. Duhamagare rero tugeze kuri iyi nzu iri hano Kabeza, iri kugurishwa ku giciro cyiza. Reka tuyibatembereze. Inzu nziza zo ni nyinshi muri uyu mujyi wa Kigali, ariko inzu nini ntabwo ari nyinshi muri uyu mujyi wa Kigali. Inzu nini rero bisobanuye ko iba iri mu kibanza nyine kinini, iri no ku muhanda wa kaburimbo. Nk'uko ubibona hose ni kaburimbo, ifite emplacement nziza. Iyi nzu irasa neza cyane. Nk'uko nari mbikubwiye muri introduction, iri hano Kabeza, iri ahantu heza. Tugiye kugenda rero tuyikwereka. Turahera kuri iyi gate yayo, iki cyuma, hejuru harasakaye. Urabona ni gate nziza isa neza, gate isakaye isa neza, ifiteho hano gate yayo. Nkuko ubona nawe n'amaso aguha, urabona ko ari gate isa neza cyane. Nabikubwiye, iyi nzu ifite ibyumba bine na ofisi ya gatanu na toilette eshatu mo imbere mu nzu. Igikoni ni kinini, parking ni nini. Iyi parking ubona duhagazemo ni nini pe, ishobora kujyamo imodoka 6 ziparitse neza rwose, amaso arakwihera. Ni parking nini mu buryo bwose, ngari, yisanzuye, parking nyine ibereye inzu cyangwa se urumva ifitinga n'ikibanza cy'ubuso 500. Nawe uri kubyumva rwose. Rero tuvuye aho kuri iyi parking, parking igiye iriho n'ibiti impande zose, igiye izengurutswe n'ibiti impande zose, kuzamuka kugera haruguru hose hariho ibiti. Urabyumva, twarabyibutse. Aha rero nibwo uhagarara noneho ukaba wabona design y'inzu yacu iri kugurishwa rwose. Inzu nziza yubatse n'amatafari ahiye yose kuva hasi kugera hejuru, ifiteho terrasse hejuru. Ni inzu nyine ubona ibereye famille yawe, inzu yabera umuryango wawe. N'amaso yawe urabibona ko ari inzu nziza cyane. Twakomeje rero, tuvuye aho hanze turakomereza hano kuri terrasse y'imbere y'umuryango. Aha rero hari terrasse y'imbere y'umuryango, ariko kuri iki gice cyo hepfo niho dusanga ya ofisi. Ofisi itandukanyijwe n'inzu, ni ukuvuga ngo iyi ofisi hano ushobora gukingura, ukaba waza ukikorera imirimo yawe cyangwa ibindi ushaka gukorera muri ofisi, ariko aribwo wanaba unataha, ugataha utanyuze mu nzu. Urumva ko ni ibintu nabyo biteguye neza cyane. Aha rero niho dusanga ya terrasse, ariko mbere yo kugera kuri iyi terrasse nibwo uhindukira gutya noneho ukabona hariya parking, ubunini bwayo na compound yayo. Ushobora kubihindura ukaba washyiramo na jardin, uramutse ukunda jardin ukayigabanya. Ni parking nyine nini nziza cyane. Aha rero tuhafite izindi design nziza ziri kuri terrasse y'umuryango, design z'amarangi asa neza cyane, akoze neza, nabyo ni ibindi byongera ubwiza cyane. Tuvuye aho turakomereza ahangaha, dukomereze ahangaha kuri uru rugi rwiza rw'urubaho rwa muvura, urugi rusa neza cyane ruduha karibu noneho muri iyi salon nini nziza, salon igaragara neza. Ninkubwira ngo inzu yubatse mu kibanza cy'ubuso 500, nyine biba bisobanuye kuri bwabone salon nk'iyi ngiyi nini, salon nk'iyi ngiyi nziza, salon nyine isa neza cyane. Mu by'ukuri urabibona kuva hejuru ku itara ririho, plafond iriho amakaro meza, kuva hasi kuzamuka hose, salo ni nziza. Hano hari umwanya wa TV stand nawo umeze neza, uteguye neza cyane. Urabona ko ni ibintu bisa neza cyane. Tuvuye aho turakomeza tujye muri salle à manger, ariko mbere yo kujya muri salle à manger, hano tuhafiteho ubwiza. Hano hari imitako, ni akadesign kandi keza. Salle à manger noneho hano ni salle à manger nini, nziza, ngari, yisanzuye, imeze neza cyane. Salle à manger ushobora kuba aho wafatira ifunguro, ni hanini pe, harisanzuye, abantu benshi bahicara. Idirishya ryiza, hano hejuru hakabaho itara ryiza kuri gypsum, imeze neza. Kuri uyu mwanya rero, aha niho hari ya ofisi nababwiraga. Aha ngaha niho hari ya ofisi nababwiraga, nayo imeze neza cyane. Ni ofisi nini, ngari, yisanzuye, ushobora kuba wakoreramo gahunda zawe neza cyane. Twakomeje aho tugiye kureba, aha ngaha turahasanga icyumba cy'abashyitsi, umushyitsi ashobora kuraramo, ariko na wa mushyitsi utaha, douche akoresha ni iyo ngiyo, akoresha iyi douche. Iyi douche ni nziza, irisanzuye, irimo amakaro meza, toilette nziza rwose. Aha noneho kuri uru ruhande niho dusanga icyumba. Ninkubwira ngo inzu ifite ibyumba, ubuso 500, wumve ko ubwo nyine turahita tugira ibyumba binini. Ni binini, birisanzuye, amadirishya ariho ni amadirishya manini meza. Ahangaha nyine nawe amaso araguha yuko dufite icyumba kinini, plafond nziza hejuru, byose ni sawa. Tuvuye kuri iki cyumba cya mbere, iki ngiki twita icyumba cy'abashyitsi, turakomeza tujye kureba ibindi byumba bitatu biri hano kuri iki gice. Turagaruka tuvuye aho kuri icyo gice, aha niho dusanga ibyumba bitatu. Ariko inzu yacu ikase neza cyane, kuko ukigera hano hari umuryango usohoka. Ni ukuvuga ngo nk'abana barara kuri uru ruhande bashobora gusohoka bakajya mu gikari batanyuze muri salo. Icyumba cya mbere rero cyo kubereka ni iki ngiki. Hano hari icyumba cyiza kimeze neza. Ninkubwira ngo buri cyumba cyose ni kinini, gifite nka metero 4 kuri 4, urumva igitanda cya 2 kuri 2 kirajyamo, gifitinge neza cyane kandi kimeze neza. Idirishya ryiza, buri kintu cyose kirimo muri iyi nzu nakubwiye ni kinini, kirisanzuye rwose. Ngwino rero tuguhe ino nzu, ngwino tukurangire iyi nzu rwose iri hano Kabeza. Iyi nzu yo amerekezo yayo cyangwa imigendekere yayo ni sawa, ni ha hantu nyine utuye neza. Ahangaha tukahagira ikindi cyumba cyiza cyane, sorry, kimeze neza, hejuru itara ryiza. Ahangaha hakabaho n'ubundi naho rya dirishya rimeze neza. Ibi byumba bibiri mberetse birimo birakoresha iyi douche na toilette, bihurira kuri iyi douche na toilette. Nayo ni nziza, irimo amadesign meza, irimo amakaro meza, irimo toilette nziza. Byose nk'uko ubibona, urabona ko nabyo bimeze neza cyane. Reka rero noneho dukomereze muri chambre principale. Ahangaha niho hari chambre principale. Iki gihande cyose, turahera muri douche yayo. Ifite douche nziza cyane nyine ubona yihariye ya chambre principale, douche isa neza, imeze neza cyane, shower nziza rwose, iteguye neza, toilette ni nziza. Hano hakaba ahantu heza cyane mu kirahure cyo kwireberamo, urabibona ko ari douche imeze neza. Noneho rero hamwe ho kuryama muri ya chambre principale noneho ni ahangaha, ahantu heza hanini, icyumba kirimo design nziza, icyumba gisa neza cyane, kuva hejuru ku itara ririho, amadesign ariho hano ku ruhande, icyumba nyine ubona gisa neza cy'igisirimu rwose cyane, hamwe uryama ukarota neza. Hanyuma iki cyumba gifiteho na terrasse, mu gihe ari nko muri weekend bose ashobora kuza agatera hano agatebe, akaba yarangiza amaprojet ye runaka afite. Rwose urabibona ko ari sawa. Reka rero turebe no mu gikari, tuze tujya kuri rooftop dusoza. Iyi nzu ni nini kandi ni nziza. Uzi ko nari nibagiwe kubereka n'iki gikoni? Ariko mbere yuko tujya mu gikari, nk'uko nari mbabwiye, reka tubanze turebe hano igikoni gitangaje, gifite utubati twiza, gifite utubati tw'umweru, imyanya yose irimo, yaba ari uwa firigo, uwa cuisinière, amakaro meza, idirishya ryiza, buri kintu cyose kirimo. Nimba ukunda igikoni cyiza, iki gikoni rwose cyujuje ibintu byose, ni cyiza, kimeze neza, kirateguye. Urabona ko nacyo ni igikoni kimeze neza cyane. Turebe no mu gikari. Twageze mu gikari cy'iyi nzu. Icya mbere uhita ubona ni uko hose harimo amakaro, nta gitaka. Ikindi uhita ubona ni uko nyine ni igikari kinini gifite aho gufurira, gifite nyine ubwisanzure buhagije. Ahantu nyine mu gikari nyine ubona Kigali. Urumva nawe nimba inzu ari ubuso burenga 500, ni deal cyane. Aha rero tuvuye hariya hepfo aho gufurira, turahasanga lavabo, tuhasange hano igikoni cyo hanze kimwe gitekerwaho amakara. Nk'uko ubibona, ubona ko ari igikoni cyiza. Hanyuma aha kuri uru ruhande hari inzu y'umukozi, hari igikoni cyo hanze, hari na toilette yo hanze, yewe n'ikigega nacyo kirimo. Ubwo rero urumva ko igikari turakikweretse neza. Reka tuzamukane mbereke rooftop, ikagiraho nyine n'umwanya wa rooftop hamwe wa hostingira anniversaire, ahantu nyine hanini hejuru heza. Kandi ubwo iyo uri hano kuri iyi rooftop uba ufite view nziza cyane, view ya Kagarama, view ya Kicukiro, ahantu heza cyane, view ya Niboyi. Iyi nzu ni nziza ku bice byose. Reka rero nkubwire nsoza, iyi nzu igizwe n'ibyumba bine, ofisi, igikoni wakibonye, buri kintu cyose wakibonye. Iri hano Kabeza neza, hafi yo ku isoko. Ubwo bivuze ko ari hafi y'i Remera, ni hafi y'ibintu byose. Iri mu kibanza cy'ubuso 500, iri ku giciro cya miliyoni 230 zinaganirwaho rwose. Duhamagare tukugeze kuri iyi nzu nziza.